Reka tumuhe icyubahiro. Haleluya, haleluya! Ni mwiza. Imana ibahe umugisha. Murakoze kudufasha kuramya Imana. Mwuka Wera buzure, niryo sengesho ryanjye, agwirire muri mwebwe. Haleluya! Muraho neza? Hobe, hobe, hobe! Yesu ashimwe cyane. Muri amahoro? Muracyasenga? Imana ibahe umugisha. Murakoze gukomeza kuba ku gicaniro. Imana ibagire neza. Twari tumaze iminsi tutari kumwe. Imana yabanye nanjye mu rugendo, nagarutse amahoro. Nari naherekeje abana mu mashuri. Imana yatugiriye neza. Haleluya, turashima Imana. Amakuru ayo ntahagije? Arahagije. Imana niyo kwizerwa muri byose. Amen. Turimo twitegura iminsi yo gusenga. Nubwo umwana w'Imana atagombye kugira iminsi, ariko hari iminsi tuba twifuza kwimbika, kwigira imbere ho birushijeho. Haleluya! Ariko twagombye kuba n'ubundi dufite ibihe byo gusenga. Rero ndabigukangurira, ndabikurarikira, ntuzabure. Amen. Icyo nifuza kuganiraho n'ubundi ni ukubwira Yesu ngo utwigishe gusenga. Ikindi, ndagushimira imirimo yose dufatanya ahangaha. Imana ibahera umugisha. Mutanga ubutunzi bwanyu, mutanga umwanya wanyu kugira ngo ku gicaniro dukore umurimo tuguwe neza. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Nawe nkubwira, niba uri umurinzi ku nkike, karibu tubane mu mirimo yose. Ibyo ubona bitameze neza, burya niwe bitegereje. Haleluya! Nari nkubwiye ngo ibyo ubona bitameze neza, burya niwe bitegereje. Karibu rero dukorane umurimo w'Imana. Imana ibahe umugisha. Ikindi, niba utariyandika, twifuza ko mwakwiyandika kugira ngo tujye tubamenyesha amakuru. Ikindi, uteganye inyigisho z'ibyiciro bitandukanye, uzabibemo. Amen. Ikindi, ushobora kugira inyota irenze ibyo dukora hano, ukifuza kubatizwa, ukifuza kuganirizwa. Turi kumwe n'abakozi b'Imana, Sandra watuyoboye, Mama Piensia, ngira ngo ntabwo ahari uyu munsi, ujye uyobora hano amasengesho. Ni abajyanama beza mu by'uru rugendo, turafatanyije. Ushobora kwegera umwe muri bo, ushobora kunyegera, hanyuma tukaganira, tukagufasha muri izo ntambwe za mbere. Twizeye ko Imana izatugira neza, tukagira uburyo bwo kubona inyigisho twakwitiza urufatiro umukristo wese akwiriye kwiga. Haleluya! Petero yaranditse aravuga ngo tube dufite iteka, twiteguye iteka gusubiza impamvu z'ibyiringiro byacu. Rimwe na rimwe hari igihe uba utazi neza ibyo wizera, wikundira Imana gusa, ariko biba byiza kugira inyigisho z'urufatiro. Rero twizeye ko Umwuka w'Imana azabidushoboza. Turagukeneye rero, amasengesho yawe, kwitanga kwawe, kuko mu Isezerano Rishya ntabwo Imana yagennye ko hazakora umuntu umwe. Amen, haleluya! Ntabwo ndi Mwuka Wera wawe, nta nubwo ndi Yesu wawe. Ndi umukobwa kimwe nawe, urimo gushaka Imana kimwe nawe. Amen, haleluya! Rero Imana ibibahere umugisha. Gahunda y'amasengesho dufite, tuzaterana kuva ku wa mbere. Twagize umugisha wo kubona salle. Iyi salle isengerwamo n'abandi bantu batandukanye mu yindi minsi. Rero kubona iminsi ikurikiranye bisigaye bigoye, ariko turashima Imana ko iriya minsi twayibonye. Tuzaterana ku wa mbere, ku wa kabiri no ku wa gatatu. Tuzaba turimo dusenga kandi twiyiriza ubusa. Haleluya! Badaheruka kwiyiriza ubusa baravuze ngo amen. Muri abantu beza. Ni igihe cyawe cyo gusenga no kwiyiriza ubusa no kugabanya ibindi bintu byose byaba birangaza, sibyo nshuti y'Imana? Haleluya! Tuzagira ibihe byiza, ndabyizeye. Ndabyizeye ko tuzagira ibihe byiza. Mwuka Wera azaba ari kumwe natwe kandi Imana izatugirira neza. Tuzaba turi kumwe na Pasita Senga. Ubuntu bw'Imana buri ku buzima bwe tuzabwakiraho, ariko turashaka Yesu. Haleluya! Sibyo nshuti z'Imana? Muzatumire abantu bafite inyota yo gusenga, tuzabibanemo. Ku wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, tuzajya duhura saa 11:30 nk'uko bisanzwe. Nizeye ko Imana izabana natwe. Haleluya! Ndimo rero nifuza kukubwira, nanjye nibwira ngo dusabe Yesu atwigishe gusenga. Nifuza kukwibutsa utuntu dukeya ku gusenga, hanyuma tukongera tugafata umwanya wo gusenga. Haleluya! Utwigishe gusenga. Hari abana b'Imana beza, b'abantu beza, batari mu byaha, ariko igicaniro cy'amasengesho cyazimye mu mitima yabo. Igicaniro cy'amasengesho kizimishwa n'ibintu bitandukanye. Kizimishwa no gutegereza igihe kirekire ibyo wizeye ku Mana ukabona ntibiza. Rimwe na rimwe ukumva wasenga utasenga, ukumva nta kibazo, ariko biba ari ikibazo. Mu bintu by'agaciro dufite mu rugendo rw'agakiza, nyuma yo kuba dufite Kristo muri twebwe, nyuma yo kuba twarahindutse abana b'Imana, nyuma yo kuba twarahawe Umwuka Wera nk'ingwate kugeza igihe itorero Kristo azagaruka kuritwara, ikintu cy'agaciro ufite ni ugusenga kwawe. Ni igicaniro cy'amasengesho cyo mu mutima wawe. Umwanzi rero arabizi, niyo mpamvu azahagurutsa ibintu by'uburyo bwose kugira ngo azimye igicaniro cy'amasengesho cyo mu mitima yacu. Haleluya! Iyo tuje guterana, tuba tuje gukomeza ibihe byiza buri muntu asanganywe ku giti cye, ntabwo tuba tuje kubitangirira ahangaha. Iyo usanganywe ibihe byiza n'Imana yawe, iyo ugeze mu rusengero, byanze bikunze urafashwa. Indirimbo zicuranze neza cyangwa nabi ziragufasha. Gusenga umuntu yazamuye ijwi cyangwa yajyanye buhoro, urafashwa, kuko usanganywe ibihe byiza byo gusenga ugiye gukomerezaho. Ariko iyo wabitakaje, biragorana. Rero mu bintu umwanzi arwanya kandi asenya, yifuza kuzimya igicaniro cy'amasengesho mu mutima wawe, akakizimisha gutegereza Imana ukagera igihe utakiyitegereje, akakizimisha amaganya y'iyi si cyangwa guhaga. Sandra yahoze abivuga. Ni ukuvuga ngo aisance, kugubwa neza, kugira iby'ibanze n'ibiruta iby'ibanze byinshi, bijya bizimya nabyo igicaniro cy'amasengesho, kuko hari ibintu byinshi uba ubona udakeneye kubisengera. Ariko n'amaganya nayo ajya azimya igicaniro cy'amasengesho. Imana itugirire ubuntu. Ibitotsi byinshi rero mu mwuka, si mwebwe gusa, birakomanga hirya no hino mu itorero muri rusange. Ibitotsi byo mu mwuka bigenda bigwira. Niyo mpamvu dusaba Kirisito ngo atwigishe gusenga. Haleluya! Ikindi nifuza kubwira abana beza bakunda Imana ariko batakiri expectant, batagifite icyo bagitegereje ku Mana, reka mbabwire ko ari ukwibwa. Haleluya! Nanjye iryo somo ryize vuba aha ngaha, ntabwo maze igihe Umwuka Wera yongeye kurinyigisha, ariko ni ukwibwa. Ni ukwibwa kwazanywe no kwirwanaho, turwana ku marangamutima yacu kugira ngo tudakomereka. Mva mbabwire uko bimeze. Ni ukuvuga ngo hari ibintu uba warasabye Imana, usenga usaba Imana ko ikugirira ikintu runaka. Tuvuge urugero, uri umukobwa, ukeneye ko Imana igukorera ubukwe, cyangwa se uri umugore, urasengera ko umugabo wakizwa, cyangwa se urasengera ko umugore wakizwa, n'ibindi dutegereza ku Mana. Noneho bigatinda. Kera ugisenga, bigitangira, wabaga uzi ko buri mwaka biri bukoreke, siko bimeze? Cyangwa gukira indwara, cyangwa kubyara, cyangwa bya bintu byose dusaba ko Imana idukorera. Ugitangira urugendo rwo kwizera Imana, wabaga uzi ko buri mwaka biri bukoreke. Noneho ukabona umwaka urashize, uwa kabiri ugiyeho, noneho agace ko gutegereza Imana kakazima, ndetse ukavugana n'umutima wawe, ukabwira amarangamutima yawe kugira ngo atazakomereka, ukayabwira ko nta kintu umutegereje, kugira ngo ejo nadakizwa, cyangwa ubukwe nibutaba, cyangwa akazi nikataza, cyangwa promotion nitaza, cyangwa no gutwita nibitaza, kugira ngo ejo utazakomereka. Ariko reka mbabwire ko ibyo ni ibintu byo kwirwanaho bitajyanye no kwizera. Haleluya! Biragatsindwa n'Uwiteka gusenga Imana tudategereje ko ari cyo yakora. Amen. Ndabibabwira kuko nanjye iyo ndwara mu minsi yashize nari nyirwaye. Gusenga utiteranya n'Imana ariko nta n'ikintu uyitegerejeho, kuko wategereje bigatinda, ukabwira agatima kawe kugira ngo katazakomereka, mama, ukakabwira uti: "Uva, ashobora gukizwa cyangwa ntakizwe, ashobora gutwita cyangwa ntutwite, akazi kaza cyangwa ntikaze. None rero uyu mwaka nta kintu dutegereje, ariko Mana turi kumwe, turagukunda, uri Imana ishobora byose, ibishoboye ite?" Kandi ibyo ngibyo byaravuyemo. Reka rero mu gusenga kwacu ibintu byo kwirwanaho tubikureho, wongere wizere Imana y'ibitangaza. Haleluya! Wirwana ku marangamutima yawe, ntacyo atwaye n'ibitaba, ntacyo bitwaye, ariko hari igihe bizaba. Haleluya! Turakize, fatanya nanjye gukira. Haleluya! Ni Imana y'ibitangaza, ni Imana yabikora none, ni Imana yagukorera ubukwe mu mwaka umwe, mu kwezi kumwe, ni Imana yaguha akazi mu kwezi kumwe, ni Imana yakuzamura mu kwezi kumwe, ni Imana yamukiza mu kwezi kumwe. Haleluya! Wongere usenge uyizeye. Bibiliya iravuga ngo ntibishoboka, ntibishoboka ko umuntu yanezeza Imana atagize gute? Atizeye. Rero hari abana b'Imana beza dukorera Imana, ariko tubanye nayo, mbese turavuga ati: "Mbese Mana." Twirwanyeho mu marangamutima ngo amarangamutima adakomereka. Ni ikintu cyo kwirwanaho kizimya kwizera kwacu. Haleluya! Imana yacu tugire neza. Twizeye ko Imana izasubiza gusenga kwacu, twizeye ko nta sengesho na rimwe ritakara hasi. Haleluya! Muranyumva, nshuti z'Imana? Igihe kimwe muri uko gukubitwa k'umutima, nk'uko wawe ujya ukubitwa n'uwanjye ujya ukubitwa, muri uko gukubitwa k'umutima nabwiye Imana: "Ariko Mana, ubundi kuvuga ngo isengesho ry'umukiranutsi," ngira ngo narabibabwiye hari n'ubushize, "isengesho ry'umukiranutsi rigira umumaro iyo asenganye umwete." Kugira umwete ni ukuye ko numva umwete nawe umazeyo ra? Kugira umwete harimo umutima, harimo n'ibyo wari wiyemeje kutabireka. Urugero, niba wari wavuze ko ari ugusenga no kwiyiriza, hanyuma wagera saa 4 ugasoma ku mata cyangwa ukarya umuneke, ni ukuvuga ngo umwete ntawo. Isengesho ryose umuntu asutsemo umutima wose, na cya kintu ushobora kureba urimo ugisengera nkacyita icy'ubwana, ariko iyo ugisutsemo umutima, iryo sengesho rikora ku ntebe y'Imana. Haleluya! Umutima wawe niko kuri, nicyo urimo kuvuga. Hanyuma umwete ni za ngamba. Niba wavuze ngo urabyuka saa 9, ubwo nyine ni wowe wabivuze, nta n'umuntu wabikuvugiye. Niba wavuze ngo uriyiriza, ni wowe wabivuze, nta muntu wabikuvugiye. Haleluya! Iyo ugeze hagati ukabivamo, ubwo nyine umwete uba ushize. Amen. Gusenga rero kose k'umukiranutsi, mu yandi magambo k'umwana w'Imana, kuko dukiranurwa nuko turi muri Kristo Yesu, gusenga kose kugeretseho umwete kose gukora ku ntebe y'Imana. Nta sengesho rero na rimwe wasenganye umwete ryatakaye. Haleluya! Umuntu udakunda kurya ni umuntu uba urwaye. Hari igihe mu kinyabupfura cya Kinyarwanda tuvuga ngo twebwe ntabwo dukunda kurya, ariko reka mubwire ko iyo udakunda kurya burya uba urwaye, siko bimeze? Umuntu muzima yagombye kugira appétit. Rero kwibuza ibyo kurya no kubongeyemo akandi kete, kugabanya ibiganiro no kureba filime n'ibindi bintu bikurangaza bitungura umwuka wawe, no kuba wongeyemo umwete. Reka dushyiremo umwete, dushake mu maso h'Imana. Ni Imana iboneka. Haleluya! Ni Imana isubiza gusenga. Ntago ririya verset ryigeze risibika rivuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Ntirizigera risibika, kuko gusenga k'umukiranutsi kuracyakorana n'Imana. Haleluya! Imana iracyagukoresha umurimo wayo, nkuko muri Bibiliya ijambo ry'Imana havuga. Amen. Wongere utore kwizera kwawe, wongere usenge nk'umwana mutoya, ubwira Imana ngo ndabizi ko wabikora, n'uyu munsi wabikora. Haleluya! Nkomeje kukwizera. Ndashaka ko igicaniro cyanjye kitazima, ndashaka ko uburyohe bw'agakiza butamanuka. Ikindi, igicaniro cy'amasengesho cyazimye n'uburyohe bw'agakiza birajyana. Umunezero ugenda ugukamukamo. Igihe cyose uzumva uri umukristo udafite umunezero, hari ikintu uba wanyazwe. Haleluya! Kwizera n'umunezero w'agakiza biragendana. Iyo nabihiwe, kwizera kuba kwagiye, ariko iyo ufite kwizera kuryoshye, mba ndyohewe. Ese mba ndyohewe ibibazo byagiye? Biba bigihari, ariko mba mfite umunezero ubirusha imbaraga, uri hejuru yabyo. Haleluya! Mu byo ndimo gusaba Imana, kuko ndaryohewe cyane hamwe n'Imana yanjye, ndakwifuriza kuryoherwa. Mu isengesho ryanjye ndimo ndabwira Imana: Imana, ntabwo nifuza kumanuka hano hantu. Reka twongere twigirane imbere. Ariko ibintu byo kumanukayo, kongera ukabunza umutima ukareba hirya no hino, ndumva ibyo bintu ntabikumbuye, ndumva ntabishaka. Niba nawe ufite uburyohe bw'agakiza, saba Imana kongera kwigira imbere, kutazongera kumanukayo. Haleluya! Umunezero w'agakiza uraryoshye, nta kusa, ariko kubunza umutima, gukubita hirya no hino, oh, birabishye, ni nkaho tudafite Imana nzima. Amen. Unyigishe gusenga. Haleluya! Iki cyifuzo cyavutse abigishwa ba Yesu bamubonye arimo asenga. Muri Luka 11 umurongo wa 1 ngo nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe mu bigishwa be aramubwira ati: "Databuja, twigishe gusenga nk'uko Yohana yigisha abigishwa be." Ntabwo ndi bukomeze isengesho hepfo, ariko kuki bamusabye ko abigisha gusenga? Bari bamubonye nanone asenga. Ikindi, babonaga ko gusenga kwe ibyo ari byo byose kuzana umusaruro. Haleluya, amen. Imana ishimwe ko abigishwa bari barasobanukiwe iri banga, batamubwiye ngo twigishe ibindi, ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ahubwo baravuze ati: "Ibyo ari byo byose, ubuzima uyu mugabo tugendana afite abukomora hano hantu, kuko tujya kubyuka tugasanga yagiye, rimwe na rimwe nijoro turamubura yagiye gusenga." Kuko Bibiliya ivuga inshuro nyinshi uburyo Yesu yasenze mu nkoko, azindutse nijoro, mu rukerera, sinzi inshuro nyinshi asenga. Ngo ari ahantu hamwe arimo gusenga, arangije umwe mu bigishwa, bagira ngo bari bicaye bamureba gutya. Haleluya! Umwe mu bigishwa be aramubaza ati: "Twigishe gusenga." Ndifuza rero ko mu kanya tugiye gusenga, ariko ndifuza ko wabwira Umwuka Wera akakwigisha gusenga, ku buryo igicaniro cy'amasengesho mu mutima wawe kitazongera kuzima, kitazongera kuzima. Mwanzi arimo aratunyaga gusenga, agateza abarokore b'iki kinyejana gusengesha. Ntabwo uzumva mbikubwira, uzahora wumva nguca intege mu gusengesha. Ese nuko ntagira umutima wasengera umuntu? Ni ukuri ntiwugira, ariko nzi ko bigira umumaro mukeya kuruta wowe wisengeye. Iki kinyejana rero umwanzi arimo araduteza ubunebwe bwo gusengesha. Nta muntu wasimbura Umwuka Wera mu buzima bwawe, nta muntu wasimbura Kirisito mu buzima bwawe. Ntekereza ko n'Imana ibifuhira igihe cyose isengesho ryanjye rigomba guca mu muntu ngo ufite amavuta. Amavuta ya bwoko ki wowe utagira? Ese nuko ntemera impano? Abantu bafite impano, abantu barakuze mu gakiza baraturusha, abantu bafite ibintu bamaranyemo n'Imana iminsi twabigiraho, ariko nta muntu wasimbura kwivuganira n'Imana kwawe. Ntawe. Iyo aba ahari, Bibiliya iba yaramuturangiye, iba yaramutubwiye, ikabwira Hortense, kugira ngo gusenga kwawe kwemerwe uzabanze ugere mu rugo kwa Sandra. Ariko ubwo Bibiliya itaturangiye umuntu n'umwe, nuko Data aragushaka, arashaka igicaniro cy'amasengesho mu mutima wawe, arashaka kumwibwirira. Kandi reka mbabwire, amajwi yacu yose aramuryohera. Abafite abana turabizi, umwana w'umubebe utazi kubivuga, iyo abivuga biriya biraturyohera. Umwana mukuru iyo azi kubivuga neza, nabyo biraturyohera. Data yifuza gusenga kwawe, akifuza ukwanjye wenda umaze imyaka 20 isenga, akifuza ukwawe ubitangiye uyu munsi cyangwa umaze imyaka 10, byose arabishaka. Haleluya! Ntugwe mu mutego w'iki kinyejana wo gusengesha cyangwa wo kugira imbaraga zisenga ari uko tumaze kubitsinda, hanyuma naba ndi jyenyine bigakama. Yesu atwigishe gusenga. Haleluya! Nizeye ko mu misengere yacu tuzahava hari impinduka tubonye. Ikindi twitegura gusenga ni uko uburyo ufata Imana biramataringa. Imana ni umwami w'icyubahiro, ariko kandi Imana ni inshuti. Haleluya! Ntukabyibagirwe, Imana ni umwami w'icyubahiro, ariko Imana ni inshuti. Haleluya! Inshuti mwinjirana mu tudetaye utabwira rubanda rutambuka. Ariko kuba inshuti, abera bamwe batari twebwe ahari aho barabifashe nanone bayigira umuntu w'umujama, bibagirwa ko ari umwami w'icyubahiro, ku buryo kuyicumuraho bitabatera ubwoba. Birakwiriye ko tubigendanisha byombi. Haleluya! Umwami w'icyubahiro wemeye kunyita inshuti, nkabigendanisha byombi. Urugero, iyo nacumuye, iyo nakoze icyaha, nkamubwira ngo: "Umwami, mbabarira," ni icyubahiro cyinshi, kuko nzi ko ari umwami wera wifuza ko natwe tuba bera nk'uko nawe ari uwera. Icyo gihe imbabazi nsaba ziba zivuye mu mutima. Muribuka umugani Yesu yaciye w'isengesho ry'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Haleluya! Umufarisayo yaragiye yikoma mu gatuza, kandi ngo asengera mu mutima. Ikindi, mwite ku mitima, twite ku mitima yemwe abasenga. Haleluya! Tekereza ko uriya mufarisayo atabivuze à haute voix, ntabwo yakoresheje loud voice, yavugiye ngo mu mutima, aravuga ati: "Wambonye mwami, ariko simeze nk'abantu b'abashenzi, abantu b'abanyazi, ba fake. Ngewe ntabwo 10% cy'ibyo nunguka byose, niyiriza kabiri mu cyumweru." Ibyo yavugaga byari byiza, yari intambwe nziza, ariko umutima. Hanyuma wa mukoresha w'ikoro, ntabwo Imana yamushimiye kuko ari umunyabyaha, ahubwo yamushimiye kubera umutima wabivuganye. Aravuga ngo: "Mana, ndi umunyabyaha, sinari nkwiriye no kureba aho uri." Arimo arasenga Imana y'icyubahiro n'igitinyiro cyinshi. Rero iyo twayicumuyeho, iyo wakoze bya bindi wari warasezeranye ko utazongera gukora, ukwiriye kuyisanga nk'umwami w'igitinyiro. Biragatsindwa n'Uwiteka kumenyera ibyaha. Kumenyera ibyaha, umuntu akaba yasambana mu bitekerezo akumva ntacyo bitwaye. Uzi ko mu bitekerezo ushobora kwambura umugore ubusa ukamuryamisha mukaryamana, cyangwa ukambura umugabo ubusa mukaryamana, mu bitekerezo ukumva ntacyo bitwaye, ukaza ukazamura amaboko ugakora umurimo w'Imana ukatereka. Imana y'umwami w'igitinyiro ni Imana ireba mu mutima no mu bitekerezo. Icyo gihe ibitekerezo byanjye byancitse bigacumura, musaba imbabazi z'ukuri, ndamubwira ngo: "Umbabarire ko ndi umunyabyaha, dore ibitekerezo byanjye byongeye birandura, nta muntu ubizi, nta n'umuntu ubireba, ariko wowe mwami urabibona, umbabarire." Hanyuma nk'inshuti ukongera ukamubwira: "Turabizi ko nari naragusezeranyije ko ntazongera, ariko byananiye, narongeye." Uko ufata Imana mu masengesho yawe biramataringa, ni iby'ingenzi. Ni umwami w'igitinyiro, ariko ni inshuti, ntugatinye kumubwira. Umwanzi aradushuka akavuga ngo wagiye kure, wagize gutya na gutya, ngo ntukwiriye no kwegera Imana. Ahubwo nicyo gihe cyo kuyegera, nicyo cyamuzanye. Yazanywe n'abanyantege nkeya. Ngo umuganga ntabwo akenera abazima. Nta muntu ujya ku murongo wa consultation kwa muganga ari bien portant, ameze neza. Hajyayo uwaraye nabi n'utameze neza. Nicyo cyazanye Yesu. Ntubimenyere, ariko ntutinye no kumwikubita imbere. Kandi si ngombwa ngo wiyite umunyabyaha ntabyo wagiyemo. Haleluya! Ushaka kumbwira uturugero numva rwiza tugeranyeho, ndashaka kunyigiza imbere, nyigisha ku kwizera kurutaho. Nyigisha gukunda ibyo ukunda. Haleluya. Tumara utuntu n'utundi mu mitima. Buriya mu mitima y'abantu habamo utuntu n'utundi tutitwa ibyaha, ariko utuntu n'utundi tudasa na Yesu. Ushobora kubona ibitekerezo byanduye byanga abantu nta bigihari, ariko harimo utuntu n'utundi. Ukamubwira uti maramo utuntu n'utundi tudasa nawe Yesu. Haleluya. Twizere kuzava mu masengesho dufite impinduka mu mitima yacu. Nongera nari nkongeye kwibutsa ngo gufata Imana ni iby'ingenzi. Nongera nkubwira ngo uzaba ukomereza mu bihe byiza, gusenga no gukomeza ibihe byiza njyewe n'Imana twari dufitanye. Haleluya. Mu rwandiko rwa mbere rwa Petero 4:7 haravuga ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugire ubwenge mwirinde ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Iherezo rya byose riri bugufi. Reka wenda aka gace ntitukiteho, kuko iyo tukavuze abantu bagira ngo imperuka irabaye, ariko n'ubundi yarabaye pepepepe. Ni ibihe bya nyuma. Nuko mugire ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Haleluya. Mugire ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Kwirinda ibisindisha harimo iby'inzoga. Bibiliya ijambo ry'Imana yaravuze ngo mwe gutegekwa n'inda. Umurongo urandakaza. Uzi kunanirwa kwiyiriza ko tuba twabaye imbata y'inda? Mwebwe ntabwo barakaza. Uzi gutegekwa n'ubugari, ugategekwa n'umuceri n'akawunga. Ngo iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugira ubwenge mwirinda ibisindisha, mubone uko mugira umwete wo gusenga. Umuntu ashobora gusindishwa na televiziyo, agasinda umupira, agasinda chat yo kuri bya bindi byose ducatingaho, agasinda ibyo byose. Yabuze ubwenge, yasinze, byanze bikunze umwete wo gusenga ntabwo uri buzi. Hari ibintu bica ukubiri. Iyo ngize ubwenge ngabanya isindwe n'ibinsindisha byose, hanyuma icyo gihe umwete wo gusenga utangira kuza muri njyewe. Haleluya. Gusenga biratozwa. Gusenga iyo tuvuga ngo haguruka, pfukama, genda genda, ni ukugira ngo uyu mubiri unebwa uve mu bunebwe, ureke kunebwa, utozwe gukurikira icyo umwuka arimo avuga. Nta kintu na kimwe kubera kizasimbura gusenga, nta na kimwe. Twajya twihimbira ibintu by'ibihimbano byazanywe n'intege nkeya, byitwa ngo kuririmba no gusenga kabiri, ngo iyo usirimbye mbasenze. Iyo usirimbye uba usirimbye, n'iyo usenze uba usenze. Turacyakundana? Ushobora gusirimba usenga, ariko nasanze kenshi biba birimo kurangara. Haleluya. Ntabwo natutse igisirimba cyane ko ntazi no gusirimba, utagira ngo hari icyo mpfa nacyo. Haleluya. Ariko iyo twasenze biragaragara. Mose yazamutse umusozi amanuka afite kurabagirana mu maso. Iyo twasenze bimeze nka vidange. Ubu uburutanse bugenda bugabanuka, ubu kamere n'ubuntu n'ubupfapfa bugenda bugabanuka iyo natindanye n'Imana. Urukundo ruke rugenda rugabanuka, utuntu tundimo tudasa na Yesu tugenda tugabanuka. Niba gusirimba bigabanya mwibizo bikakuzuzamo Yesu, Imana ishimwe. Haleluya. Ikindi gusenga ni ubusabane. Ubusabane buvukira mu kumenya uwo uvugana nawe, ubusabane buzanwa n'ubucuti, ubusabane buzanwa no gutindana nawe. Icyo gihe amagambo yo kuvuga ubwiza bwe no kumubwira akaba atagicika kuko turaziranye. Imana itugirire neza. Ibindi mbona bivuga Mwuka Wera yubaka igicaniro mu mitima yacu kugira ngo kitazongera kuzima. Haleluya. Gusenga kuduhesha kumva, kandi kumva kuzirikanye no kwizera. Haleluya. Kuduhesha kandi kumvwa n'ijuru. Amen. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka 18:7 kugeza kuri 17 8. Haravuga ngo ubwo bibaye bityo, Imana se yo ntizarengera intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro? Mbese yazirangarana? Ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Oh, haleluya. Amen. Imana yacu itugirire neza. Murabizi hagati hari harimo wa mugani uko yigishije abigishwa be gusenga avugiye kuri wa mucamanza ukiranirwa. Umukozi w'Imana Jean Jacques yamuvuzeho ubushize, nizeye ko mwafashijwe kuko narafashijwe aho narindi. Haleluya. Kandi Imana ibahe umugisha bari abakozi b'Imana babanye natwe, yaba Pastor Jean Jacques na Pastor Desire ntibagiye kubivuga, Ariko Imana ibaha umugisha. Haleluya. Ubwo bibaye bityo, Imana se yo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro, mbese yazirangarana? Ni ukuvuga ngo gusenga kubyara ijwi ryumvwa mu ijuru. Ese Imana yarangarana abantu basenga ku manywa na nijoro? Ntabwo yabarangarana. Yesu yatanze ruriya rugero avuga ngo niba umucamanza ukiranirwa yumva, ese Imana yo ntiyumva? Haleluya. Gusenga rero kuzaguhesha kumvwa, kandi gusenga kuzirikanye no kwizera. Ndababwira yuko izazirengera vuba, ariko Umwana w'umuntu naza, mbese azasanga kwizera kukiri mu isi? Mu yandi magambo, y'igicaniro cy'amasengesho kizimye, no kwizera kwanjye kugenda gukamuka. Imana itugirire neza. Haleluya. Gusenga kandi kuzigisha umutima wacu guca bugufi, kuko hasenga udashoboye. Hari umuntu unyumvise? Hasenga udashoboye, ushobozwa na Kirisito umuha imbaraga. Nicyo gihe washyira amavi yawe hasi kandi ufite ubwenge bwo gukora ibintu bigakoreka, ariko uzi ko ubwenge bwo mu ishuri budahagije, ariko uzi ko ubwenge bw'imigenzereze budahagije. Niyo mpamvu ushyira amavi hasi kandi warize, kandi uri umuyobozi w'ikigo runaka, simbizi, kandi ufite ibintu ushoboye mu isi banakwemera. Ariko gushyira amavi hasi gusenga bigaragaza umutima uciye bugufi, uvuga ngo: "Yesu, ndagushaka, nta kintu na kimwe nakwishoboza ntari kumwe nawe. Urugendo rw'agakiza sinarubasha ntagendanye nawe." Haleluya, amen. Gusenga kandi gukingura ijuru. Mu Byakozwe n'Intumwa 4:29 kugeza kuri 31. Byakozwe n'Intumwa 4:29 kugeza kuri 31, haravuga ngo: "Kandi none, Mwami Imana, reba ibikangisho." Intumwa za Yesu zari zivuye muri gereza, bari basenze, wa muntu arakira, abantu babuzuraho baba benshi. Wa muntu, cya kimuga cyari ku irembo ryitwa Ryiza, hanyuma abantu barabahururira, barabafata, barabafunga n'ibindi bitandukanye. Hanyuma basohotse muri gereza, bajya aho bagenzi babo bari, bajya gusenga. Iri rero ryari rimwe mu isengesho ryabo, barimo barasenga ngo: "Kandi none, Mwami Imana, reba ibikangisho byabo ngo bahagurukiye kubakangisha kutavuga mu izina rya Yesu." Ngo: "Kandi none, Mwami Imana, reba ibikangisho byabo, uha abagaragu bawe kuvuga ijambo ryawe bashize amanga rwose, ukiramburira ukuboko kwawe kugira ngo gukize, gukore n'ibimenyetso n'ibitangaza mu izina ry'umugaragu wawe wera Yesu." Bamaze gusenga, aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuza Umwuka Wera, bavuga ijambo ry'Imana bashize amanga. Haleluya. Gusenga kuzanyeganyeza ijuru. Haleluya. Batarasenga ibi bintu ntibyabaye, ariko bamaze gusenga ngo aho bari bari haranyeganyega, barongera buzuzwa Umwuka Wera. Aba ni bo bagabo baherukaga kubatizwa mu Mwuka Wera ku munsi wa Pantekote. Haleluya. Ariko barongera barasenga, bavuga ngo: "Mwami Imana, twuzuza ubushizi bw'amanga. Dore ibiturwanya n'ibitubuza kuvuga mu izina rya Yesu ni byinshi, ariko twuzuza ubushizi bw'amanga, tubashe kuvuga mu izina ryawe, nawe wiramburire ukuboko kwawe, ukize, ukore." Ngo bakimara gusenga, aho bari bari haranyeganyega, hanyuma bose buzuza Umwuka Wera. Haleluya. Gusenga kuzanyeganyeza ijuru. Wirekeraho gusenga, wikwemera ko Satani agushuka. Nta kintu cy'umumaro nko gusenga. Dufite ibintu byinshi dukora by'umumaro pe, ariko nta cyasimbura gusenga. Reka bijye biba biza ari ibikurikiraho. Kugira neza, sociale, gusurana, reka bijye biza bikurikiraho, nabyo ni byiza, ariko uzabikora igihe kirekire nusenga. Kandi nudasenga, uzagera igihe nabyo bigukamukemo. Wari ubizi? Iyo imbaraga zashize mu muntu, yumva nta mpamvu yo guhaguruka kujya kugirira abandi neza. Ariko gusenga kuzatuma ibyiza washyizwemo n'Imana ukomeza kubikora mu myaka yose Imana izagutiza. Haleluya. Bamaze gusenga, aho bari bateraniye haba umushyitsi, bose buzuzwa Umwuka Wera. Hanyuma tujya gusenga, ariko nkumara ubwoba, kuko dufite umuntu usengana natwe. Nibaza ko muhazi mu Baroma 8:26 kugeza kuri 28: "Uko niko n'Umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko Umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa. Kandi irondora imitima izi ibyo Umwuka atekereza, kuko Umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Kandi tuzi yuko ku bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza, ari bo bahamagaye nk'uko yabigambiriye. Uko niko Umwuka dufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko Umwuka ubwe niwe udusabira n'iminiho itavugwa." Reka duhaguruke dusenge, inshuti z'Imana. Umwuka Wera azaniha iminiho itavugwa, ariko yifuza kunihira muri wowe, yifuza kuvugira muri wowe, azi igitekerezo cya Data. Umwuka Wera arenda kumera nk'umuntu wabivuga neza. Kwa kundi umubebe ashobora kuvuga ngo bebe bebe by'ababebe, umubyeyi atazi neza ibivugwa, Umwuka Wera abasha kubivuga neza. Iyo mbanjije ikidakwiriye n'ikidashyitse, Mwuka Wera aravuga ati: "Nyamara akwiriye ibi." Niyo mpamvu dufite ibindi bihumbi twahawe tutabisengeye, kuko Umwuka Wera umufasha uruta abandi yatuniye iminiho itavugwa. Ntabwo ineza y'Imana yose iri ku buzima bwawe ari uko wayisengeye, ariko hari umwinginzi uruta abandi, hari ufasha abera mu rugendo, hari uwabanye na ba Petero, hari uwabanye n'intumwa ari kumwe natwe, hari uwahagurukije abanyantege nkeya muri twebwe akaduhindura abanyembaraga. Aracyariho, aracyari kumwe n'itorero, aracyatoza abantu bose bafite inyota. Niwe ukorera umurimo w'Imana muri twebwe. Intwari zo kwizera zose twumva, zose zashobojwe n'Umwuka Wera, izo mu gihe cya kera n'izo mu gihe cyacu, n'abo twareba uburyo babanye n'Imana tukabona ni byiza n'ibyo kwifuzwa, bose bashobojwe n'Umwuka Wera. Arahari kugira ngo agushoboze, arakuzi mu izina, yumva gusenga kwawe. Ugiye kubwira Imana ngo: "Ubake igicaniro cy'amasengesho mu mutima wanjye, igicaniro kitakizima, hatse umuriro wawe. Ibihe byanjye byiza byo gusenga natakaje, ndagusaba Mwuka Wera kugira ngo bigarure." Umubwize ukuri, mubwire ngo: "Twadusengesho duhita dushira, ndaje ngo wongere unyubake." Umubwire ngo: "Simfite imbaraga z'Umwuka Wera, ndaje ngo wongere unyuzuze." Umubwire ngo: "Ibyo nsoma muri Bibiliya bitandukanye n'uko mbayeho, ndaje ngo wongere unyuzuze." Umubwire ngo: "Nasengaga ntagifite icyo ntegereje, amarangamutima yanjye yarakonje, ndetse nanga ko yongera kubabara kuko yababajwe. Ndagusenga ntakikwizeye, ndaje ngo wongere watse umuriro mu mutima wanjye, ndaje ngo wongere unyigishe kukwizera." Ndakwinginze ngo uzamure umutima wawe, ndakwinginze ngo ufungure akanwa kawe kuko uzi kuvuga. Nubwo waba ufite kutabasha kuvuga, ufite uko wavuga wenda gutandukanye n'ukwanjye, ariko uzi kuvuga, ufite umunwa. Imana yaguhaye ururimi kugira ngo uvugane nayo. Reka tuzamure imitima yacu, reka dufate kano kanya dusenge, tumusabe ngo yubake igicaniro cy'amasengesho. Ntabwo dushaka gusenga by'udutonyanga, gusenga ari uko twahuye n'abakanaka, umuriro ari uko waka kuko turi kumwe na kanaka, twaba turi twenyine gusenga kugakama, tukumirana, uburyohe bw'agakiza bukadushiramo. Turaguhamagara uyu mugoroba, Uwiteka Mana Nyiringabo. Turagushimira ko uri kumwe natwe. Mwuka Wera, uri kumwe natwe, uri kumwe natwe kugira ngo usengere muri twebwe, uri kumwe natwe kugira ngo unihe iminiho itavuga, unihire mu mitima y'abo bahungu n'abo bakobwa. Uri kumwe natwe kuri iki gicaniro. Waraduhamagaye ngo dusuke gusenga kwacu hano hantu, waraduhamagaye kugira ngo Mwami ukorere muri twebwe, waraduhamagaye Nyagahora ku ngoma kugira ngo amasengesho yacu nazamuka ahumure imbere yawe. Mwami, aje kuri cya gitereko, cya gitereko, Mwami w'abami, cya kindi cy'izahabu. Imbere yawe hajya amasengesho y'abera. Uwiteka Mana Nyiringabo, waraduhamagaye kuko iteka wifuza gukora mu isi, wifuza gukorana n'umuntu. Mwami w'abami, turi hano abahungu bawe n'abakobwa bawe kugira ngo ukorane natwe, turi hano abahungu bawe n'abakobwa bawe kugira ngo usengere muri twebwe, ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi mwinshi. Yasenganye umwete, ngo ariyo yari umuntu umeze nkatwe, ngo ariko asaba cyane, asenga cyane, avuga ngo imvura ntigwe, ngo imvura imara imyaka 3 n'igice itagwa, ngo nyamara yari umuntu umeze nkatwe, ngo arongera arasenga kugira ngo imvura igwe, imvura irongera iragwa. Ndasenze, Mwami w'abami, ngo igicaniro cy'amasengesho cyongere cyake mu mitima yacu. Reka ishimwe ryakamutse ryongere rigaruke. Dufite impamvu ibihumbi zo gushima. Umwanzi yafunze amaso yacu, akora ku maso yacu kugira ngo tubone amaganya gusa, tubone ibituriza gusa, ntitubone ishimwe. Ariko dufite amashimwe. Utarimo guha abana icyo ashaka, utarimo kurya icyo ashaka, ariko byibuze ararya. Ayiwe, utari mu kazi ashaka, ariko byibuze ariho. Ayiwe, dufite impamvu ibihumbi, dufite impamvu ibihumbi. Urimo kurizwa n'umugore n'umugabo badakijijwe, ariko byibuze urwo rugo rufite Uwiteka Mana Nyiringabo. Urimo kurizwa n'urubyaro, ariko byibuze yarashatse. Urimo kurizwa no gushaka, ariko byibuze ariho, afite ibyiyumviro bizima bitekereza gushaka. Dufite impamvu ibihumbi zo gushima, Mwami waba, dufite impamvu ibihumbi. Reka igicaniro cy'amashimwe cyongera kigurumane mu mutima we, aricyo uzasukaho imbaraga zawe, aricyo uzasukaho gukora kwawe. Reka icyizere twatakaje cyongera kigaruke uyu mugoroba, cyongera kigaruke. Uri Imana yumva, uri Imana yumva. Ntabwo uri Bayari, ntabwo uri umugizi wa nabi. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo ko ndi mubi nkamenya guha abana banjye ibyiza. Nariyitegereje sanga nifuriza abana banjye ibyiza, sanga ibyo ashobora kubaha byose ndabibaha, ibyo nashoboye mbabazwa nuko ntabibonye. Kandi njyewe ndi mubi, Mwami w'abantu, kandi ngira iminsi yo guhindagurika, kandi ni umuntu uhinduka nk'igicu. Nkanswe wowe, ibaze ko twavuze ko utatwitayeho, ibaze ko twavuze ko utitaye ku gusenga kwacu. Utubabarire, Mwami w'abantu. Turagarutse uyu mugoroba, turagarutse, Mwami w'abantu. Ibaze ko twibwiye ko turi beza ku bana bacu kuruta wowe. Turagarutse, Mukunzi mwiza. Ndasenze kugira ngo imbaraga z'amasengesho, igicaniro cy'amasengesho cyongere cyake mu mutima w'umukobwa wagitakaje, cyongere gisanwe mu mutima w'umuhungu wagitakaje, mu izina ryawe Yesu. Kuri icyo gicaniro niho uzabyukiriza impano, kuri icyo gicaniro niho uzabyukiriza ministry zigurumana zaka umuriro wawe. Ayiwowe zikorerwaho n'ijuru. Reka ntiwemere ko kizima. Ongera watse, ongera watse, ongera ukore ku maso yo mu mwuka, ongera ukore ku maso yo mu mwuka, akubone, Mwami w'abantu. Muri kiriya kibazo akubone, muri iriya ngorane akubone, yongera akubone, Mwami w'abantu. Amaso yongera kwizere, umutima wongera kunyoterwe. Reka yongera kumbure kuzura Umwuka Wera. Dore yatakaje inyota, yatakaje inyota yo gushaka iby'umwuka. Ongera wubake, Mwami w'abantu, ongera wubake, Mwami w'abantu, ongera wubake. Mwuka Wera, Mwuka Wera, ubaka, ubaka igicaniro, ubaka, Mwami. Ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota yatakaye, ongera ugarura inyota yatakaye, ongera ugarura inyota yatakaye. Niba ugikumbura iby'umwuka, ongera ugarura inyota yatakaye, ongera ugarura inyota yatakaye, ongera ugarura inyota yatakaye. Ntitugikumbura impano z'umwuka, ongera ugarura inyota yatakaye. Nizo dukumbura, nizo kudukiza abantu ngo tubone twava imbere yabo. Ayiwo, ngo tudakorwa n'isoni duhagaze imbere yabo. Ongera ugarura inyota, inyota y'iby'umwuka, inyota y'iby'umwuka, inyota y'impano z'ukuri, impano z'ukuri, ubuhanuzi bw'ukuri, gusobanura indimi by'ukuri. Ongera ugarura inyota y'iby'umwuka. Dore nta bahungu bagikumbura iby'umwuka, dore nta bantu batoya bakibikumbura. Ongera ugarura inyota, Mwami, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota, ongera ugarura inyota yo kukubona, yo kumva ijwi ryawe, yo kumva ijwi ryawe. Dore twakunze amajwi y'abantu, amajwi y'abavugabutumwa dukunda, amajwi y'abavugabutumwa dufana, twayakunze kuruta ijwi ryawe. Niyo mpamvu twatindana nabo ariko ntidutindane nawe. Ayiwe, dutabare, dutabare ko twakunze abantu kurutsa wowe, Mwami w'abantu. Ntitubasha gupfukama turi twenyine, ntitubasha kwiherera turi twenyine. Ayiwe, amashimwe y'abantu yaraturyoheye kuruta yawe, nyagora ku ngoma. Tugarukeho, tugarukeho, tugarukeho. Hagurutse ingabo kuri iki gicaniro, hagurutse ingabo kuri iki gicaniro, hagurutse ingabo, Mwami w'aba, ingabo zidategwa, ingabo zidategwa. Ayiwe, oh! Kora umurimo mu mitima yacu. Nasomye ijambo ryo rirambwira ngo amatabaza ahumbaguza, amatabaza azimatana, wowe ntabwo uyazimya, ngo n'urubingo rusadutse ntabwo uruvuna. Nizo mbabazi zawe, nibwo buntu bwawe, ni kuri utandukanye natwe. Twebwe duhutaza ibitagira intege nke, duhutaza ibinyantege nkeya. Ibinyantege nke twifuza kugendana nabyo, tuba twifuza ko byigiraho bigatambuka. Ariko umwihariko wowe uri Imana y'imbabazi. Urumuri rucumba ntabwo uruzimya, urubingo rusadutse ntabwo uruvuna, amaboko atentebutse ntabwo uyamanura ahubwo urayazamura, amavi asukumye ntabwo uyasunika ahubwo urayakomeza. Uko ni kuri uri umutunzi w'imbabazi, uri umugizi wa neza. Ubaka igicaniro kitakizima. Muzamure mu bundi bwiru, muzamure mu bundi bwiru, asogongere ku munezero w'agakiza. Muzamure mu bundi bwiru. Oh, ijwi ryawe, yumva ijwi ryawe, ijwi ryawe riraruta amajwi yose twigeze kumva, ijwi ryawe riraruta amajwi y'abadukunda, riraruta amajwi y'abagabo beza n'abagore beza n'abafiancé. Mbega uburyo dutegereza telefoni zabo turyohewe, mbega uburyo SMS zitubwira ko badukunda tuziryoherwa, ariko ijwi ryawe ese yarikumbura gute atararyumva? Mwumva. Mwumvishe ijwi ryawe, mwumvishe ijwi ryawe aryamye ari mu nzozi, mwumvishe ijwi ryawe mu ntege nke yapfukamye imbere y'igitanda cye, mwumvishe ijwi ryawe ashyize amavi hasi aguhamagara mu ntege nkeya. Mwami, muhe ibimutera inkunga, muhe ibimwinjiza imbere, muhe ibimutera inkunga, muhe ibimubwira kuvuga. Ayiwe, ati ndahuri gute atarakwiyumvira ku giti cye. Mwumvishe ijwi ryawe bimutera kutava aho uri. Mwumvishe ijwi ryawe, Mwami, mwumvishe ijwi ryawe, mwumvishe ijwi ryawe, Mwami. Musange mu nzozi, musanze apfukamye ku gitanda cye, musange ari wenyine. Mwami, ntabwo azi kuvuga, ntabwo azi kuvuga. Ya, niyo mpamvu atanyoterwa no gutindana nawe, niyo mpamvu ibiganiro by'abandi biryoha kuruta gutindana nawe. Ariko wasogongeye ku mvugo yawe, wasogongeye ku mvugo yawe, ahora yihuta hava abantu, ava aho abantu bari kugira ngo yiherane nawe. Ijwi ryawe riruta amajwi yose, kubona mu maso hawe biruta ubundi bwiza bwose bwo ku isi twigeze kubona. Uruhanga rwawe ni rwiza, muhe kubona ku bwiza bwawe. Wabubonye ntiyongeye kugira ikindi kintu cy'isi yakumbura. Mwami, muhe kubona ku bwiza bwawe, mu nyota afite, mu ntambwe ntoya yateye akaza hano nyaguhora kugwa. Reka ubibare nk'umutima ugushaka, reka ubibare nk'umutima ugushaka. Yaje asiganwa, Mwami w'abami, muri uyu mugoroba ndetse no muri iyi mvura. Reka ubibare nk'umutima ugushaka, maze ugire ikintu ukora. Mwami w'abami, umuhamagare mu izina rye ku giti cye, umuhamagare mu izina rye ku giti cye, ku giti cye, ku giti cye. Uri Imana ivuga n'igihe mu isi haba hari urusaku rwinshi. Wavugishe Samweli ari umwana mutoya mu ihema batakikumva, Mana ya Isiraheli barayiteye umugongo, ariko wavuganye n'umwana. Uracyavuga nubwo igihe gikakaye, uracyavuga nubwo igihe gisa gitya. Muvugisha, inshuti nziza, muvugisha kwiyumvire, bizamubera imbaraga, bizamubera imbaraga, bizamubera imbaraga. Reka usuke ibyifuzo byawe imbere y'Imana, bimubwire nk'uko biri. Si ngombwa ngo usenge nkanjye, mubwire ibiruhije umutima wawe n'ibyagukamuyemo kwizera, ongera ubimubwire. Mubwire ngo mbabajwe n'iki n'iki. Papa, uri inshuti nziza. Birababaza iyo umuntu afite ibintu bikojeje isoni runaka biri ku buzima bwe. Birababaza Mwami, hari ibibazo byabaye nka etiketi, byabaye nk'izina twitirirwa, umuntu amubona aturuka kure ntagatandukanywa n'icyo kibazo. Mu miryango barabizi, mu nshuti barabizi, mu bakorana barabizi. Tuje kubigutura nabyo uyu mugoroba, tuje kugutura isoni zose n'ikimwaro cyadukoze. Nkuzaniye isoni zadukoze, nkuzaniye ikimwaro cyadukoze, ndabikuzaniye. Nkuzaniye amarira abahungu bawe n'abakobwa bawe barize, ndabikuzaniye. Barizwa n'ikimwaro, barizwa n'isoni, barizwa no gutinda gutabarwa, turabikuzaniye. Ibibaza ngo Imana yaciriye hehe, tuje kubisiga ku birenge byawe uyu mugoroba, kuko tuzi kuri Imana yumva. Hajya habaho igihe cyo kuguranirwa. Igihe kimwe Yosefu waramuguraniye, inzozi zihinduka impamo. Ngo bene wabo bageze muri Egiputa basanze ari umugabo ufite icyubahiro cyinshi cyinshi, baramuyoberwa, ntibamenye ko reka agasore k'iwabo kajyaga karota inzozi zisa nk'izidafite gahunda. Bagiye kubwira se, baravuga ngo twasanze umugabo w'icyubahiro cyinshi muri Egiputa, ngo ategeke Egiputa cyose. Uri Imana ijya igurana, guranira uyu muhungu n'uyu mukobwa, mwinjize mu bihe byo kuguranirwa. Uri Imana yaguraniye Sara, aravuga ngo bazabyumva bose bazasekana nanjye, ngo ninde warabwiye Aburahamu ko nzamubyarira umwana w'umuhungu maze gusaza. Mu busaza no mu bukecuru bwacu, igihe kimwe wasekeje abatambyi, ababyeyi ba Yohana Umubatiza batakibitegereje. Uri Imana ijya inyuranye ibihe. Ntabwo mfite isoni zo kukuvuga kuri Imana inyuranye ibihe. Wanyuranye ibihe ku buzima bw'uyu muhungu n'umukobwa, wamuremera amashimwe n'ubuhamya, wakura isoni n'ikimwaro ku buzima bwe. Urabishoboye kandi urabishaka. Bataragera i Kanani, ntabwo bishwe n'inzara mu butayu. Wabahaye manu, wabakuye amazi mu gitare. Hari abana bawe bafite aho bagana kubw'imihamagaro iri ku buzima bwawe, kubw'ibyo wifuza kuzakorana nabo. Uko niko ukora, ariko bahe manu y'ibyo kurya, manu yo gukundwa, manu yo kumva ijwi ryawe, manu yo kubwirwa ko batasaze, ko batataye umurongo. Hari igihe ujya uvuga hagati mu butayu, umuntu adaheruka ijwi ryawe, wavuga bikatubera inkomezi. Hagati umuntu atareba imbere n'inyuma, mwumvishe ijwi ryawe, amenye ko atasaze, amenye ko atari ibyo yibwiye, amenye ko atari ibyo yihimbiye. Inzira zawe zirenze izacu, imikorere yawe irenze iyacu. Ngo mwike iburasirazuba hitaruye iburengerazuba, niko inzira zawe zisumba izacu. Hari ibyo tutumva. Uyu munsi sinakumva impamvu Yozefu yagomba guca muri gereza. Uyu munsi sinakumva impamvu Yozefu yagombaga kubeshyerwa. Uyu munsi sinakumva impamvu bagombaga kumugurisha, kuko mu bushobozi bwanjye buke n'ubumenyi bwanjye bukeya, numva wari buterure Yozefu mu nzozi ukamwicaza muri Egiputa agatwara. Aho niho tugarukiriza kukumenya, aho niho ubwenge bwacu bugera. Hari ibintu byinshi uzakorana natwe tutazigera twumva impamvu zabyo, ariko duhe kukubona n'igihe tutabyumva, duhe amaso yacu kukubona n'igihe tutazi impamvu yabyo. Ntabwo nakumva impamvu Aburahamu yarindaga kubyara uko ashaje. Ntabwo nakumva impamvu byasabaga ko umwana wawe agomba gupfa kugira ngo dukire, kuko nzi kuri Imana ishobora byose. Ngo ni ku bumenyi bwanjye naho bugarukira nk'umwana, ariko icyo nzi, uri Imana yo kwizerwa. Urizerwa mbyumva, urizerwa ntabyumva, urizerwa mbizi, urizerwa ntabizi. Ufite abahungu n'abakobwa uzagerana nabo kure, uzakoresha ibihamba, ariko ntitubizi. Ubumenyi bwacu ni bugufi, kwizera kwacu ni kugufi, imirebere yacu ni migufi. Twibaza impamvu byaca mu mibabaro, tukibaza impamvu byatinda, tukibaza impamvu ntibibuza gusohoza imigambi yawe. Uyu mugoroba ongera ucishe kugira neza kwawe imbere y'ubuzima bwe, gira umuremero ubuhamya bushya. Dufite ubuhamya ni koko, ariko twarabuvuze, abo tubana barabizi, twarabivuze. Turashaka ubuhamya bushya, turashaka andi mashimwe mashya, turashaka kwinjirana nawe mu bindi byumba by'ubwiru bwawe. Dukingurire ijuru tukubone, twuzuze umwuka wawe wera, twuzuze ubumana, twuzure Kristo, tuze nawe. Uratinyutse uravuga ngo tuzakora ibirenze ibyo wakoze, kuko kujya kwa Data wabivuze ntibisibike muri Bibiliya, nuko wari uzi ko bishoboka. Reka uyu mugoroba tumaremo intege nke zose zatuma umurimo wawe utihuta muri twebwe. Maramo ubuswa, umaremo ubujiji, umaremo gukunda iby'isi, Umaremo gukunda amashyi, umaremo gukunda amashimwe, umaremo kudandabiranywa n'iby'isi, umaremo ikintu cyose cyatuma udakora umurimo wawe uhambaye mu buzima bwanjye. Mara ibyo byose mu buzima bw'aba bahungu n'abakobwa. Tumaremo urukundo rw'ibishira, tumaremo gukunda iwe, gukunda gusa neza, gukunda udukanzu n'utwenda n'utumodoka n'utuzu. Tumaremo urukundo rwabyo kugira ngo tubashe kwigirana nawe imbere, kuko kubitunga tuzabitunga, ariko twe kubitunga bidufata, twe kubitunga bifata imitima yacu, twe kubitunga bifata umwanya munini, kandi umwanya munini ukwiriye kubamo wowe. Ayiwe, tumaremo udufaranga, reka udufaranga twe kugira umwanya munini, kandi tuzatunga amamiliyoni, kandi tuzubaka ubwami bwawe, kandi tuzakora iby'icyubahiro. None udufaranga duke turerwa kudukiranukamo. Tumaremo urukundo rw'iby'isi, tumaremo kwizera amafaranga ari kuri konti zacu, akaba aribwo tuba secure, tukumva turatekanye kuko hari ubufaranga. Ayiwe, ayiwe, tumaremo kwizera imishahara ya nyuma y'ukwezi. Ayiwe, ibyiringiro byacu biriyo, ntaho biri, ntaho bigarukira. Ay, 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 ay. Nyamara isi yuzuye n'ibyawe. Dore sécurité yacu iri mu butunzi dufite. Koko abantu bakumenye, abantu bakuzi, abantu bazi ko ushobora byose, abantu bazi ko watetse ibiryo mu ijuru ukagaburira ibihumbi by'abantu mu butayu, tukananirwa kukwizera. Turenze uru rwego. Umva, reka dufatanye gusenga dusaba Imana iturenze uru rwego. Akazi ni keza, kugira amafaranga ni byiza, ariko nonora ni urwego rugufi, ni rugufi kuba ibyiringiro by'umwana w'Imana bigarukira ku ngano y'umushahara we. Gukomera kwacu kukangana na konti yacu, gutakaza uburyohe bw'agakiza n'ibyiringiro byacu bikangana n'uko nta mafaranga ahari. Reka dusabe Imana iturenze aho hantu. Dukozwe n'isoni, Mwami, zo kuvuga ngo turakwiringira kandi twiringira amafaranga ari muri konti. Dukozwe n'isoni zo kunanirwa kukwiringira kuko twabonye agenda agabanuka, agashiramo, akagera muri minus, akagera muri moins. Dukozwe n'isoni kandi tugufite nk'Imana ishobora byose. Isi n'ibiyuzuye n'ibyawe. Ndasenze ngo njye n'abahungu bawe n'abakobwa bawe turenze uru rwego rugufi, urwego rw'ubuswa, urwego rwo kutizera, urwego rugufi uruturenze nyagahora ku ngoma. Uko tukwita siko imitima yacu igufata. Tukwita Imana ishobora byose, ariko twashyizeho imbago, twashyizeho utudomo, tugira ibintu runaka, turavuga ngo ibi byo byaranze. Tugarukeho, Mwami w'abami. Ndagushimira kuri Imana yumva gusenga. Ndasenze gukomeza umurimo wo gusana igicaniro cy'amasengesho mu mitima y'abahungu bawe n'abakobwa bawe. Reka duhinduke umuriro, umuriro waka, umuriro ukongora. Aho tugeze hamere nk'uko wahageze. Aho tugeze dutembeshe ubuzima, aho tugeze dutembeshe imigezi yawe, aho tugeze tukujyane kuko wuzuye muri twebwe. Mu miryango yacu ntibakuzi kuko umuriro wawe utaka muri twebwe. Turi abantu bahinduka nk'igicu, tuba tuvuga ubwiza bwawe hano, mu kanya tugashira isoni, mu kanya tukavuga amagambo atajyanye n'uko twakuvugaga. Mu kanya tukaganya nk'uko baganya, mu kanya tukakubura, tukakuyoberwa nk'uko batakuzi. Bya bisi badashobora guhabwa, natwe tugasa nkabo. Ngwino wuzure ubuzima bwacu. Urakoze ko hari icyo ukoze mu mitima yacu. Urakoze kurimo gusana igicaniro cy'amasengesho kitakizima, umunezero w'agakiza utagikama, utagikama. Urakoze kuri twumvise ijwi ryawe abatararyumva, kugira ngo bamenye ko utari igipindi. Urakoze kuri butwongerera inyota yo kugushaka no gutindana nawe. Ndagushimira Mwuka Wera ko wabanye natwe, ndagushimira ko watuzanye tukaba mu banyamugisha babaye kuri iki gicaniro. Umugisha abahungu bawe n'abakobwa bawe batwajije mu gihe cy'imvura, bagatwarana bava mu mirimo, ubaha umugisha kandi ubagwiriza imbaraga igitondo n'umugoroba. Umugisha abana bawe bakora imirimo itandukanye hano, iyo tuzi niyo tutazi, iyo duha agaciro niyo twebwe tutamenya agaciro kayo, ubibahera umugisha. Komeza utuvomerere, komeza utwuzure. Duhesheje umugisha igihugu cyacu. Reka amavi y'Abanyarwanda gupfukamire, indimi z'Abanyarwanda zaturekura umwami. Udukize kugusuzugura, dukize ubwirasi no kwiyemera, dukize kugutera umugongo, dukize kwibwira ko dufite imbaraga zitagukeneye, bidukize kuva ku muturage wo hasi kugera muri ofisi zo hejuru zifata ibyemezo. Ubu umwami w'iki gihugu, duhe kuguhagarara nk'uko bikwiriye, twebwe abitiriwe izina ryawe, tubabarire aho tugutukisha, duhe gusa nawe kugira ngo tuguhagararire neza. Urakoze kumvise gusenga kose twasengeye imbere yawe, tuguhaye icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha, ibagire neza. Reka turamukanye dutahane amahoro ya Kristo. Murakoze gusenga. Naho kuwa mbere muzabyibuke, abaduhaye amanimero yanyu tuzongera tubibutse kuri SMS, ariko na kuwa mbere saa 11:30. Mwami Yesu abahe umugisha.